Mfite agasurprise fana kuzaniye iki? Siya mu gatesi. Yeah. Wow! Umva ndaje nyamwe. Sawa banguka. Urabizi ndakunda kandi ntacyo nakwibusha. So, okay, ndakunda bros ubise. barizi cyane. Ndeka nkereke. Ndanagutunganyiriza. Nka sheri. Ko nka bro. Yanda. Ese ndi kurota. Kurota. Courage. Nikoze. Usino utikeje biti. Ndakunda bro. Nakutabizi. Tujimeye ko ngiye mu yagusigiye. Uzino ukubajije. Ubwambere wanekera muri se. Mva apeta huko. Merci. Asubu ntabwo ntamika. Mutamika. Mutamika iki? No, nanjye reka nzimike n'abana kaka. Yewe bro. Njumba barira basi. Kindo mutamika basi. Ahubwo bro nibagiye kubwira. Abana twiganye turaziyeme. So umwe nyine afite bidi nimugoroba. Bari bambwiye nyine nk'umuntu wiganye ari chef tene wabo nze kuza nyine tumukorere bidi simbure nyine gusabaga gashya nka bro wanjye. Okay. Uze kugera nta kibazo. Thank you. Ariko witonde byari by'amabidi amashawa n'iki. Hari igihe mubijyaho mugakuriramo ibibazo kandi byinshi bitandukanye. Bari nta kibazo ngiye. Uriho n'ibirara ugasanga ukuye imico ntazi ugasanga si menye neza ko ari wowe mama tutabanziriye. Rero hamagaze mu mwanya wawe. Cyakubaho cyose n'igihe cyabarwaho. Nta kibazo bro. Witonde wirinde kandi ushaka gutakara. We nawe urabizi ko nkubaha ariko sibyo kandi urabizi ko nkukunda nka bro wanjye nanjye ntabwo nagusuzugura. Nta kibazo nabyina. Ndagukunda bro. Ndagukunda. Thank you, I love you too. I love you. Kana kandi ndabona ukareba icyoroshye. Nta kibazo. Sure bro. No, kandi ukaraba kugira ngo ntaza gutinda nzi ko niko nahakare sibyo. Uragira phone ishaka kuvuga. Kandi urakoze. Sawa. Ibise kubisize hano. Nibagiwe. Ndabere mu mufite hafi. Ubwidaba mbeshya gusa. Oya. Amaze kuba umugabo rero, urabona atamaze kuba umusore se? Kimaze kuba ikigabo. Ikigabo nta kibazo. Nanjye harutumira indobo ntungana cyo. Abandi bana barize. Guma mu rugo aratetse hariya hanze. Naho shyiramo metero se simbona amaze kwigira ikirara amaze kunanirana. Wabona yanagiye. Ibyo bintu uko nabishaka. Hamagara kirimo metero hano mbona ni nawe. Kovi. Karame. Hamagara shyiramo metero azabonane na se. Yego mama. Njyewe Alex ngabana banjye barananiranye. Ntabwo nshobora kubyemera. Umwana ngomba kumushyira ku murongo akumva. Nabonye yaranatoboye n'amatwi ariko abana bageze hariya bafite iriya myaka baba bakeneye ko ababyeyi babaganiriza. Ese ubundi ukora iki nkabo? Ariko mba nabaganirije nyine nka mama wabo ariko baba bakeneye n'igitsure cya papa wabo. Ntabwo mbyumva kabisa. N'imisatsi yaragize ukuntu ntazi nyine ntaje ukamwirebera se. Ngomba kumushyira ku murongo. Ku gitsure cyawe wenda wari namuza. Yes bien. Bite sha? Fresh bien. Ibyo ni biki? Bien ça convient. Bakaragira ku meza abantu barira. Sofie no era. Quiere con asaniri. Kora vuba. Bien, ahora estresa. Umva nkubwire. Nutare ukuntu kosora imico yawe. Zakwirukana ugende. Igoferi bitambaro. Shanete. Quiere que ntabwo ari bya Babylon. Umuntu ubusta.
nta n'ikintu ushobora gukora hano muri uru rugo ni ukubyuka ugenda gusa Viera kwere yemba ni bere street nanjye mu mitarasa hasa vie rwose ujya ngo nticomokera ngajye guhigura ubukaro vie mukuru wanjye yakunsigiye mbona uri umuntu uzava mu n'umugabo none uranzurananiye ubaye umuntu w'ikigoryi ariko se shyira muri bitero wagiye utuza ukumva ibyo sobanura kubwira ntureba barumuna bawe ukuntu baba ari abana bameze neza reba ibintu uba ufite mu mutwe ku maboko hehe koko uba ugira ngo dukoze isoni wagiye wumva impuguro zabo wumva nakubwiye sinongera kugira ikindi ndenzaho nudahindura imico yawe kwanza kuramo ibyo bishanete n'ibyo ibyo bitambara umuvaha ngaha wowe gira vuba vie rwose nawe urasitese kanicomokere vie kanicomokere rwose reba umwana ugeze hariya aba akeneye kumubwira umuhugura umwereka n'ubugwaneza iyo ushyizemo igitsure cyinshi kuriya ahita abona nyine yuko hari ikindi kintu kibyihishe inyuma yabaye ikigoryi narakoze iki uriya mwana arananiye kandi namufasha aragahinja kuva waje kumufasha gutegura neza uzakomeza ujye umuganiriza wenda azahinduka sinzi rero buriya sigamo metero urabizi nubwo njya nkutiza inzu yanjye ngufite abana uri buzane ngufite iki ariko matora yanjye koko uzangurira indi siko matora yanjye wagira ngo imaje kuba kaburimbo asashaka yiga pfukamwa ngereka njye nkubwira yonje hano gusigira akantu sibyo nimba nanjye mbamana ibyo byo namanje kwipeva ufite ko nanjye mbana kwinjirije inzu dori inzu bamo yishyura 30 ariko ndaza kagusigira 20 zose ariko 30 nayanjye nawe ikibazo cyawe urasitese uri nka vie wanjye hararuguru sigam ko vie installation naho najya no kwasitesa akose wajye uba nk'umuntu w'iniga aho jye w'iniga kabisa ariko ze sigamo metero reka nkubwira ejo bundi wazanye umwana kwa gatanu uzana umwana kwa kabiri uzana umwana yego gura konya gura wayinugura za muriture ariko shasi yenze kabisa eka mani ubundi we igihe cyose tuzarane guhera ibyamo urumva kafuka munwa kakatweka n'ibintu by'amapaci icyo kitazidesa turi gutikurana sibyo kuko ntawe rwose cheers ubundi reniga no kubikomeza nta kibazo kozaho kagiye turi no gucyocyorana ukagirwa n'ibi shuka rero sha fresh kabisa Sheri yo mesemo sha neza cyane wagire igihe shama mwihaye mwanwe Azova wakerewe neza ariko nanjye nzeye mazira gutegereje rwose nzeye ko ingeri yanjye umuvani yawe n'izindi ziracyaza ciyaze boko Karanti karame ebana yana imfite gahunda rero n'umuntu ebana sigarana na sigamo metero tekabemba citse enjoyinge urabizi hano ni mu rugo hari bikabisa twasigara twinywera tunywamo ebana musigare mwinywera kankamare abezi nawe rwose wapi sha okay ntari bwo gerayo sawa turasubira sawa ndayimo sha fresh kabisa ariko ntimbwira ngo umusaza wanjye muteye igipindi tahagira kana sababu zahuye mubwiye ukuntu ngiye muri fete y'abana twiganye turazeme ntagaze ko nje kumva kwimenamo ibyaha ajye usofateho ibi ntabwo ari ibyaha ibi ni ibirinda stress bararyana ifa kunywa itabi nawe ntacyo babitwereka rwose ibi ni ibintu biba birangwa by'ubuzima busanzwe siko numva agasereri wa ndumva ntari kukubona neza agaseri kaje wara ntabwo nari ngaherutse kano karamena etaje uraberega bundi ntabiba birenze asereri katangira gusimuka byararebe umukobwa wavuye hano ejo ambwira ngo araje
nayo telefone ye ntayiriho ahantu hose nazengurutse namubuze gusa amakosa yanjye koko ngize amahirwe akagaruka ntabwo nazongera gutuma mva iruhande rwose bite byagenze bite ngiza bromobera wanasinze ntabwo nasinze please ntabwo nasinze mana yanjye wapi ngaho cyo kuryama basi nsohotse tukaganira jya kuryama ubu nta kintu mvuye nawe ndagukunda